Ntabwo nzi uko ubigenza ngo inama zingambanira uziremuze. Ntabwo nzi uko ubigenza ngo imigozi impambiriye uyihambure. Reka mbasuze kandi mbifuze byiza nyine mwe mukomeje gukurikira wa Canada Official. Reka kandi duhereze n'ikaze abakunzi bacu bari muri diaspora, bumve ko tubahaye ikaze. Ni akavideo rero kamaze kujya hanze mu kanya gato ka Dorcas, arimo aririmba rero imwe mu ndirimbo zabo nyine yakunzwe cyane n'abatari bake, dore ko ari indirimbo yaririmbye mu buryo nyine bwa live, aho benshi rero bagiye bagaruka kuri iyi ndirimbo nyine bavuga ati: "Rwose muduhereze indirimbo nshya nyine Usisite", aho nyine bagiye bishimira nyine uburyo yanaririmbyemo live, bagaruka cyane ku ijwi rye. Ijwi rye barigarutseho cyane, baravuga ati afite ijwi rwose ryiza cyane, nubwo bose nyine Vestina na Dorcas bose bafite amajwi meza, ariko nyine aka kavidewo kagiye hanze nyine bagenda bakagarukaho cyane. Gusa njye ntabwo nje nyine kukubwira kuri iyi video, ahubwo nje kukubwira ati abantu rwose b'i Regina nyine bihangane rwose ku byabaye. Nyine itsinda Vestina Dorcas ryabashije guperforminga, ariko ntabwo abakunzi babo babashije kunyurwa. Hagiye hazamo ibibazo bimwe na bimwe twagiye tubona nyine bamwe bagenda bagaragaza nyine imvamutima zabo muri comment. Bagiye babigarukaho cyane bavuga ati itsinda rwose Vestina Dorcas baratubabaje cyane. Benshi bagiye bagarukaho, uretse hari n'abagiye bajya ku yandi macano bakagenda babigarukaho cyane. Babigarukaho cyane rwose, ubona ko ari ibintu byabababaje. Aho rero bagiye guperforminga batinze igihe, ni ukuvuga isaha bari bateganyije ko baza kuba bageze kuri stage ntabwo ariyo saha bagezeho, ahubwo hahise ko hacamo amasaha 5 kugira ngo babashe kugera kuri stage. Birumvikana abantu bari bamaze kurambirwa, kandi murabizi abantu bahariya nyine hariya hanze ikintu cyabo cyitwa isaha ni ikintu baha agaciro. Birumvikana barategereje cyane. Itsinda rero Vestine na Dorcas ribasha kugera ku rubyiniro, abantu bari bamaze rero kurambirwa, ariko nyine bari bihanganye, barihangana, barategereza, baza rero guperforminga. Nibwo baperforminze igihe kigera mu isaha 1 gusa, bisa naho nyine bitabashimishije cyane, dore ko nyine ngo baririmbye udukorasi gusa, ahubwo bahita ko bava stage barigendera. Mu kugenda ngo ntibanagiye banasezeye. Ayo yose rero ni amakuru twagiye duhabwa n'abakunzi ba Vestine na Dorcas babarizwa hariya nyine i Regina, aho bagiye bavuga ati rwose turabasabye ibi bintu ntibizongere mu yindi mijyi nyine bafite kuzenguruka, dore ko bagiye kwita berekeza nyine hariya Edmonton. Hariya Edmonton nabo bafite rero igitaramo. Bagiye bavuga ati bihangane rwose, ibintu badukoreye Regina ntibizagaragara ahandi, kuko rwose byatubabaje. Bamwe bagiye bagaruka rero bavuga ati bo rwose bakwiye gusaba imbabazi, bakwiye gusaba imbabazi. Babigarutse rero muri comment nyine mu kiganiro duheruka gushyiraho. Ni ikiganiro twari dusesengura nyine, tuganira uburyo byari byagenze igitaramo cyara nyine i Regina, aho rero bamwe babarizwayo baje batubwira ati rwose ibintu nyine byari byiza ugereranyije, ariko ntabwo byari byiza 100%. Birumvikana nabo bagira impamvu zigiye zitandukanye, wasanga hari impamvu bari bagize, nubwo mperuka kugenda mbona ku mbuga nkoranyambaga hari abagiye babigarukaho mu buryo bwabo. Gusa ubwo buryo ntabwo mwizeye neza 100%, namwe mushobora kuba mwarabubonye bagenda babigarukaho. Hari uwagiye agaruka, sinibuka iyo channel iyo ariyo, ariko yagiye agaruka cyane avuga ati hariya i Regina ntabwo babashije kwitabira igitaramo nk'uko bisanzwe. Ati amatike rwose aho bayagurira wabonaga akiri menshi, ntabwo yabashije kugurwa nk'uko yaguzwe hariya i Vancouver. Hariya i Regina ngo habaye akantu kuko amatike atagiye kugeza aho igitaramo cyageze igihe cyo gutangira, amatike ubona ko agihari. Muri rusange abantu ntabwo bari bakinjira nyine ngo babe benshi ubundi abone kujya kubataramira. Uwo yabivuze aragaruka rero ko ibyo bintu nanjye ngenda mbihuza na commentaire abariyo bagiye bandika, ariko nanjye mbona ibi bintu bishobora kuba ariyo, ashobora kuba ariyo nkomoko nyine yabyo, kuba batarahaye ibyishimo nk'uko bari babishaka abantu bari ab'i Regina. Akaba ariyo mpamvu batinze, kuko haciyemo amasaha 5. Ni amasaha menshi birumvikana ku muntu rero wari ugiye gutegereza icyamamare nka biriya nyine. Birumvikana Vestine na Dorcas ni amasaha menshi, cyane ko hariya hanze ikintu cyitwa isaha ari ikintu baha agaciro, bitandukanye rwose na hano muri Afurika, kuko muri Afurika ikintu cyitwa isaha ntabwo kiratangira guhabwa agaciro, dore ko hariya abenshi mu babarizwayo usanga baba bishyurwa ku isaha. Rero bagiye bavuga ati Vestina nyine ndetse nyine na mugenzi we Dorcas, birumvikana nyine team yose ya MI Empire bakomeje kwishyira mu majwi nyine, bavuga ati batubabariye rwose, bikosore, iyindi mijyi ntaba ariko bizagenda. Ariko nyine impamvu ishobora kuba ari iyo ngiyo, yuko bategereje ko amatike nyine abanza kuba menshi nyine, ni ukuvuga abantu babanze bagere muri stade neza, cyangwa se muri iyo salle bari bafitemo igitaramo. Akaba ariyo mpamvu rero bageze ku rubyiniro bitinze. Abantu rero ntibabasha nyine kubyishimira, dore ko nyine babana bakeneye cyane ko bifuza ko bataramana. Murabyibuka na hariya za Musanze bavuye kuri stage usanga abantu amarira ari kugwa, ati rwose nibagaruke. Ntabwo bajya bashima rwose abantu nyine. Birumvikana kuba ukunda umuntu ni kimwe, kandi kumukunda nyine uba wumva wakomeza kumureba, gukomeza kagutaramira. Wasanga na hariya rero, hariya i Regina ari uko byagenze nyine, barakoze ibishoboka byose bagaperforminga, nyine bategereje nuko abantu babanza gushyika nyine aho ngaho muri iyo salle, bikabasha gutuma rero abantu batanyurwa muri ubwo buryo. Ariko abantu bari nyine i Regina rwose bariyo, muri comment baze kongera batubwira ati ni uku nguku byari bimeze, bongere badusogongezeho rwose, batubwira ati twabonye uko bimeze gutya kandi icyo dushaka ni uku nguku. Bamwe bagiye bavuga ati bakwiye gusaba imbabazi. Bakwiye gusaba imbabazi, ariko numva gusaba imbabazi bidahagije, ahubwo bakwiye kubikosorera mu yindi mijyi, urugero nka Edmonton. Ndizera ko nibabikosora Edmonton n'imbabazi muri rusange nyine bazaba bazisabye. Hari n'abandi bagiye bagaruka rero bavuga ati n'ikintu cyabiteye ko hariya i Regina hataza abantu benshi ni uko hariya i Regina batabashije kwamamaza igitaramo cyabo nk'i Vancouver. I Vancouver habaye ikintu kidasanzwe cyo kwamamaza, twavuga ko babaye nk'aho gushidura cyangwa se gukangura imbuga nkoranyambaga bifashishije nyine ibiganiro byabo bakora kuri MI Empire, aho rero bagiye bagaruka ku buzima bwabo, ndetse nyine badakunze no gushyira hanze. Icyo gihe bawugarutseho bituma babasha kwamamaza igitaramo cyabo cy'i Vancouver. Nibwo nyine twanabibagejejeho nyine, wabonaga ko ari ibintu byiza cyane rwose, ari igitaramo cyitabiriwe nyine, cyahawe n'umwanya ugereranyije nyine na hariya i Regina, kuko mu kiganiro cyacu murabyibuka ko twagiye tugereranya ukuntu ibintu byari bimeze i Regina ndetse na Vancouver uko byari bimeze. Wabonaga rwose ko harimo itandukaniro. Itandukaniro rwose ryari ririmo. Twabigarutse icyo kiganiro, nawe wajya kukireba, ni ikiganiro kiri munsi mu kiganiro duheruka gukora, wajya ukakireba ukabasha nawe gusobanukirwa byinshi bigiye bitandukanye. Iyi video rero twahereyeho nyine ya Dorcas arimo aririmba indirimbo yabo nyine yakunzwe, yapostinzwe rero ku rubuga rwabo basanzwe bakoresha nyine, Vestina Dorcas, aho rero bahise ko banatangaza ko Usisite rwose iri bugufi, ari indirimbo igiye kutugeraho. Ni indirimbo rwose ishobora kuba yararangije no gufatirwa amashusho, ahubwo igisigaye nyine ari ukuvuga ati reka tuyihereze abakunzi bacu bayirebe. Uraza kutubwira muri comment nawe uko uyitegereje. Ese wumva rwose iri gutinda cyangwa babe bayiretse iminsi mikuru ibanza igere? Ariko nkibaza ati se ubundi Vestine na Dorcas muri iyi minsi mikuru nta gitaramo bazaduha? Abantu babizi rwose baze kutubwira hasi muri comment niba nta gitaramo bafite. Gusa nanjye nimbimenya mbere, murabizi amakuru yabo nyabagezaho 5 kuri 5. Niyo mpamvu rero byatubabaza cyane ubaye udukurikira ukaba utarakanda subscribe. Byatubabaza, ariko niba utarakanda na like nagusaba kwikanda, ugakora na share nyine ku nshuti zawe nziza, kugira ngo byose byiza biri hano kuri wa Canada Official bigiye kugeraho 5 kuri 5. Ibyo mwabanye ni Sati Joe Kandi Famous, ndabashimiye.